Kondo mwana w'Imana Satani arayanze rwose mbaye kandi umwana wa Mariya sinzasubira kubundi Kristo wa Yesu uko nasezeranye mbatizwa none ndakomeza kumwemera nemerire batatu ariko bose n'umwe gusa Mwana Roho Mutagatifu n'Utatu Mutagatifu n'Umukristo n'uwa Yesu uko nasezeranye mbatizwa none ndakomeza kumwemera Yesu umwana w'Imana wabyawe na Bikira Mariya waje munsi kudukiza twese akabambwa ku musaraba n'Umukristo n'uwa Yesu uko nasezeranye mbatizwa none ndakomeza kumwemera kandi n'ibindi byago ni Yesu wabidukijije nibuza tugeza ku Mana Yesu wacu turagushimye n'Umukristo n'uwa Yesu uko nasezeranye mbatizwa none ndakomeza kumwemera n'amategeko yawe hamwe kandi n'aya Kiliziya ndayemera yose uko angana n'ibya shitani ndabigaye n'Umukristo n'uwa Yesu uko nasezeranye mbatizwa none ndakomeza kumwemera Amen, haleluya. Bakristo bavandimwe ndabaramukije muri Kristo Nyagasani, Kristo Yezu akuzwe. Uyu munsi ni tariki ya mbere y'ukwezi kwa 11
umwaka n'ibihumbi 2020. Muri kumwe na mama wanyu bakunda cyane Christina. Ubu nzanye ibyishimo byinshi byuzuye umutima wanjye kubera ko ari umunsi mukuru w'abatagatifu bose. Ndawubifurije rero namwe mugira umunsi mwiza w'abazina banyu batagatifu, kandi mugerageze kubisunga kuko uyu munsi buri wese ari bubone igitangaza giturutse mu ijuru. Ni ukuri mu bisengere mubishyizeho umwete mu isakramento ry'Ukarisitiya igihe cya konsekarasiyo, buri wese ature Yezu Kristu ikimuri ku mutima, kandi nurangiza kuvugana n'umwami w'ijuru n'isi, hanyuma wibuke n'umutagatifu witiriwe. Mwese murabizi ko mu Kiliziya Gatolika tugiye tugira abatagatifu twase mu izina ryabo ryo kugira ngo tuzabisunge ubuzima bwacu bwose, bityo natwe dutera intambwe mu zabo dushyira ikirenge mu cyabo. Kandi uyu munsi ntimwibagirwe kubwira Yezu Kristu uri mu isakramento ry'Ukarisitiya yuko twifuza ko umutagatifu wacu natwe Kizito Mihigo yazaba kanonize. Nuko rero tubisaba Imana, kuko Imana tubisaba izabiduha. Niyo yadusezeraniye ko nidusaba tuzahabwa, kandi nidukomanga tuzakingurirwa. Umunsi rero mwiza w'abatagatifu bose, icyumweru cyiza, kandi mwese mbasabiye ibyishimo bituruka mu ijuru. Tubisangire n'abacu bose bariyo abatagatifujwe, kandi natwe twibuke umuhamagaro wacu ko ari uwo kwitagatifuza buri munsi. Umunsi ku wundi turangamire umusaraba nk'uko mutagatifu Kizito Mihigo amaze kubituririmbira mu ndirimbo nabatangirije. Nayiretse iba ndende kugira ngo hajyemo ibitero byiza byinshi bikubiyemo n'indirimbo gakondo ya Kiliziya Gatolika ivuga ko twemeye Imana, twarayemeye n'amahame ari akubiye mu byo twayemereye mu gihe duhabwa batisimu, igihe duhabwa Ukarisitiya, igihe dukomezwa, n'igihe duhabwa andi masakramento yose. Dusezerana Yezu Kristu ko twanze Satani n'imihango ye yose. Tumwemerera ko tugiye kumaramaza mu kwemera, tugakorera Kiliziya, tugakorera Imana nk'uko Kristo abyifuza, kuko niyo misiyo yamuzanye ku isi. Yaje ahagarariye Imana Data, akavuga ati umbonye ababonye Data, kandi ati nazanywe no gukora ugushaka kwa Data. Twebwe rero abari inyuma ya Kristu n'ubukristu bwe yatuzaniye, ni ukuvuga ko tuzi neza iyo tuva n'iyo tujya. Tuzi neza ko yagiye kudutegurira inzira mu bwami bw'ijuru iwabo w'abatagatifu bose. Mugire rero umunsi mwiza w'abatagatifu bose. Buri wese yambaza umutagatifu we, kandi amusabe gukora igitangaza kuri mutagatifu wacu mushya dusabira, mutagatifu Kizito Mihigo, kugira ngo nawe azashobore kubona canonization, kandi amenyekane ku isi hose. Ibikorwa bye byiza yakoze ntibizigere byibagirana, kandi ntibizabe impfabusa kuri Kiliziya yose y'isi yose. Murakoze rero, reka dutangiza isengesho rye. Mwatuje kuvuga agasengesho tukita gato, ariko ntabwo ari gato, kararemereye. Ni isengesho riremereye, ni isengesho ry'igiciro. Dukwiye kwita nyine isengesho rihamye, ntabwo ari agasengesho. Reka dutangize rero rya sengesho rikomeye yiyambazaga Nyagasani igihe yari muri Mabuso i Kigali. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Muvandimwe wanjye Yezu Kristu wabambwe ku musaraba, uranzi neza, uzi uko nteye, uzi ibitekerezo byanjye, uzi ibyo nkeneye, ibishimisha n'ibinkomeretsa umutima. Si ngombwa kwirirwa nkubwira ikindi ku mutima, uzi byose. Uyu musaraba unshengura ibitugu, wowe uzi uburemere bwawo kundusha. Ntabwo nje imbere yawe ngamije kugusaba gukuraho iki kigeragezo kitanyoroheye, ahubwo ndagusaba kukifashisha
ngo ugushaka kw'Imana Data gukorwe munsi no mu ijuru. Ndifuza cyane kunyurwa bidasubirwaho no gushaka kwawe, kugahora kumbera impamvu y'umunezero nyakuri, kuko nzi ko wantoye ngo nkubere umwigishwa n'umuhamya. Umurimo watangiye muri njye ukomeze kugera ku ndunduro, kugira ngo izina ryawe rirusheho guhabwa icyubahiro. Amen. Bavandimwe rero, turakomeza ya gahunda duhora twiyemeje yitwa tuzirikane kandi tumenye Mutagatifu Kizito Mihigo. Turakomeza turi muri cya gitabo, nicyo tugikomeza, ntibugire ngo twarahinduye tujya mu kindi, oya, nta kindi turajyamo. Cyakora namenye ko Kizito Mihigo hari ikindi gitabo yagiye adashoje, igitabo yanditse ku buzima bwe busanzwe bundi. Icyo gitabo nitugira Imana cyo tuzakimenya, nako tuzabona manuscrit yacyo, noneho dushobore kuzakikuramo ubutumwa. Nabwo ubwo hari ubutumwa dushyiriyemo, nikiboneka tuzagitangaza. Ariko hagati aho iki cyatangajwe cyitwa duhoberane n'ubumwe n'ubwiyunge, kugira ngo tubeho mu mahoro kandi dupfire mu byishimo. Iki ni cyo gikomeye cyane kuko yashoboye kugisoza. Yaragitangiye muri prison, aragikomeza, anafunguwe arakirangiza. Nuko tugifite, mbese natwe nuko twakibonye. Muri make rero ndagira ngo uyu munsi dukomeze nyine mu gika gikurikira icyo nababwiye ejo, ariko icyo dutindaho kandi natangiye ntindaho ni umunsi w'abatagatifu bose. N'ibyishimo ni ukuri bikomeye kubona dufite umuntu mu gihugu cyacu, mu karere kacu ka Region de Grand Lac, muri Afurika no ku isi hose, dufite umuntu tuvuga tuti uyu nguyu ibikorwa yakoze n'indashyikirwa, bigombe bimenywe n'isi yose kandi byiganwe na benshi, cyane cyane mu rubyiruko. Nawe yari urubyiruko. Noneho kiliziya yacu ikomeza igira imbaraga, ikomeza itera imbere mu kwemera, kubera ibikorwa by'abana yibyariye nka Kizito Mihigo. Birashimishije rero kubona uyu munsi ni umunsi w'abatagatifu bose. Niyo mpamvu mbese wumva dufite imbaraga zidasanzwe. Nzi neza ko nawe ahari mu ijoro ari kutureba ukuntu tujubira twishimye, ko turi bujye mu nsengero hirya no hino, twese tugera tumuzirikana, tumufite ku mutima, tumutura kuri aritari mu gihe cya konsekarasiyo, tubibwira Yezu tuti natwe turashaka umutagatifu wacu. Please Jesus, kora ku buryo ibikorwa byiza yakoze bimenywa n'isi yose. Twereke ikimenyetso ko ari kumwe nawe wamwakiriye. Komeza umubumbatire iruhande rwawe, kandi nawe umuhe kudusabira no kugira ngo tuzatere natwe intambwe muye, nuko tuzaba abatagatifu nkawe. Ngibyo ibyo turi bwiyemeze uyu munsi tugiye mu misa muri ceci ku isi hose. Banyamuryango w'umuremezo wa Kizito Mihigo, bakayempi mwese, umuntu wese w'umukunzi wa Kizito, iyo ava akagera, abari mu Rwanda imbere, abari hanze, mu bihugu byose aho tunyuranije, waba uri no mu rindi dini nta kintu bivuze, waba uri muri politiki utayiri mu byo ntacyo byari bigiye Kizito Mihigo, waba uri umuhutu n'umututsi, iyo nta bariyeri iri imbere ya Kizito Mihigo. Kizito Mihigo yari afite urukundo rutagira umupaka. Rero namwe ntimugashaka gushyira imipaka mu rukundo mu mukunda. Nta mipaka yagiraga. Yakundaga abahutu, abatutsi, abayisilamu, abakatolika, abaporoso, amoko y'ingeri zose, abato, abakuru, yewe nanjye n'umukecuru n'inshuti y'inkoramutima. Hari benshi bambaza hase muri Uganda iki na Kizito cyari gihari, kuko Imana yari yamuhaye imbaraga zo gutacinga buri wese ku rugero rwose uriho, kureshya, ukumeze, ubwoko, ibyo nta mupaka wari kuri ku mutagatifu wacu Kizito Mihigo. Hari benshi bambwiye bati Kizito ni mugari. Sinzi ubwo niko twabishushanya. Ni mugari, ni ukuvuga ni wa muntu utagira imipaka. Ni nacyo yazize.
buriya ntugire ngo Kizito yazize ikindi, yazize ko nyine yakoraga ibikorwa binyuranije n'ibyo Satani ishaka. Ikindi kandi azira ko yaricingaga, yagerageza gushyikira abantu bose bo mu ngeri zose hirya no hino atitaye umupaka uri hagati ye n'abo bantu. Ariko icyo yashaka kugeraho nta kindi, benshi bamwitiriye ibya politiki bamubeshyera, we icyo ubutumwa yari afite kwari ukugira ngo ashyikire buri mutima aho uri hose, waba umwicanyi, waba warokotse jenoside, waba uvuga neza leta cyangwa uyivuga nabi. Kizito yashyikiraga buri muntu wese, yegereye kumushyikiriza ubutumwa bwe, kuko ubutumwa yahawe ni butagatifu. Nta soni yagomba kujya zo kubuvuga, kutubwira ubumwe n'ubwiyunge. Nose yajya kububwira abandi, wajya se ku muhanda ukabwira ibiti ngo ubumwe n'ubwiyunge, ibiti se byiyunga nande? Nta kintu bibaye mu ishyamba, byose birumvikana. Ahubwo ni twebwe abantu twananiranye, ibiti biturusha kumvira, inyamaswa ziturusha gukundana. Niyo mpamvu Kizito yagomba kubwira abantu nibo yatumweho, kubera ko ari twe twananiranye, twe tutumva urukundo, nitwe tutumva ubumwe n'ubwiyunge, nitwe tutumva ko nta bariyeri zigomba kuba hagati ya bene muntu. Mu gihe cyose tugomba gushyigikira amahame ya Gikristo, nk'uko Yezu Kristo yaje nyine agasangira n'abasamaritani. Mwibuke muri Bibiliya ko hari ahantu yahabwiye umugore w'umusamaritanikazi ati yaba wari uzi wowe akamazi wakagombye kunywa akamazi y'ubugingo. Kuko umugore yamubwiye ngo se wasangira ngo se ngo genda umusamaritani, ngo uri umuyahudi. Abasamaritani ku bayahudi barameze nk'abatwa ku bahutu n'abatutsi. Ariko Yezu yaramwegera amuganiriza ku buryo n'intumwa zagarutse ku iriba zasanga ari kuganira n'umugore w'umusamaritani en plus zikumirwa. Ariko Yezu nta mupaka yagiraga. Bantu mukurikiye Yezu Kristo, nkiyemeze ko nta mupaka ugomba kuba hagati yanyu n'abantu Imana yaremye. Iyo mipaka yose Satani uyizana, w'imipaka y'amoko, w'imipaka ngo ya history, w'imipaka ngo y'indeshyo, w'imipaka ngo turere n'ibindi bitamba agaciro. Ibyo ngibyo nta mutagatifu n'umwe ujya ugira umupaka umubuza gusakaza urukundo n'inkuru nziza no gushaka kwa Nyagasani mu mibereho ye yose. Niba rero mwarahagurukiye kwitagatifuza, mumenye ko nta imipaka, ahubwo mugomba kugenda muyisenya mu izina rya Yesu. Niko Apoloso bavuga. Ariko akaturiko twaba mu izina rya Yesu wacu, dusenye imipaka idutandukanye n'abavandimwe Imana yaduhaye kugirira neza. Tuyisenye izo nkota, tuzisenye, dutanga urukundo nk'uko ejo twabyize ko aricyo tugomba gusaba cy'ingenzi no gukwiza aho turi hose. Nuko rero nitwigana Mutagatifu Kizito Mihigo, inkuta zizasenyuka, ubumwe buzagerwaho, urukundo ruzimikwa mu buzima bwacu. Uyu munsi rero Kizito arakomeza mu gika gikurikira, aravuga ati nanone muri Nyakanga 2004 ubwo nari mu biruhuko, nasubukuye kubonana n'inshuti zanjye z'abahutu zikibeho, ngo nanone zimfashe kubona Blandine muribuka ko ari wa mwana w'umukobwa biganye primaire, mashuri abanza, bakundana by'abana bato. Akakomeza avuga ati wa wundi wahoze ari inshuti yanjye mu mashuri abanza ikibeho. Papa we yashinjwaga uruhare yagize mu rupfu rwa data. Cyo gihe se na nyina bari bafungiye muri gereza ya Karwanda i Butare. Igihe nahuraga nawe mu kigo nderabuzima mu mujyi wa Butare aho yari arimo gukora stage, namusabye ko twajya kwicara ahantu tukavugana. Yemera ashidikanya kujyana nanjye kuri moteri itari kure y'icyo kigo nderabuzima. Mubwira ko naje kumureba mbere na mbere kuko nari naratangiye urugendo rwo gushaka inshuti zanjye za kera, ariko kubw'umwihariko nkaba nagombaga kumubona we kuko yari inshuti yanjye ya cyane. Ubwo rero barahuye, noneho Kizito aramubwira ati nzi ko ababyeyi bawe bari muri gereza kandi ko mu byo baregwa harimo ko bagize uruhare mu rupfu rwa data. Sinzi niba ari ukuri, ariko niba byaba ari ukuri sinshaka kukwitiranya n'ababyeyi bawe. Ati twe twari abana. Ngiyi imikorero y'umutagatifu ni ukukora. Urabona hagati ya Blandine na Kizito Mihigo hari mu rukuta
rw'ababyeyi ba Blandine bagize uruhare mu kwicisha papa wa Kizito Mihigo. Uru rukuta rero kugira ngo ushobore kururenga ujye kuganira n'umwana w'umuntu uzi yuko yicishije so, ntabwo bishoborwa n'abantu basanzwe, bishoborwa nyine n'abantu bafite inema z'ikirenga zihanitse nka Kizito Mihigo. Ibi nabyo ni ikindi kimenyetso abakora amaperereza y'ubutagatifu bagomba kuzamenya, kuko abacikacumu ni benshi biciwe muri jenoside yakorewe abatutsi, ariko kugira ngo benshi muri bo kugira ngo uzabwe babonane n'abana babiciye imiryango, b'abana b'ababyeyi biciye imiryango, benshi barazinutswe, ndetse hari n'abakataje bageza kure, bafata abana b'abahutu bose babashyira mu gatete kamwe yuko ari abicanyi kuko bakomoka ku bicanyi. Ça c'est pas catholique, c'est pas saint. Ibyo ntabwo ari ibitagatifu, kuko cyane gatozi kandi umutagatifu nk'uko twabibonye asenya inkuta zimutandukanya n'umuvandimwe. Kizito rero yiyemeje gusenya urukuta rwamutandukanyaga na Blandine, ajya kumushaka. Urabona ko Blandine ari wari ufite ipfunwe ryo kuba yajyana nawe, ariko ageze harabyemera. Kizito rero umutagatifu ko yamuhumurije akamubwira ati niyo byaba ari ukuri ko ababyeyi bawe bicishije papa, ntabwo nakwitiranya nabo kuko twebwe twari abana. Urumva aramuhumuriza, aramubungabunga imyumvire ye, amubwira ati ntunyikange, rwa rukundo narangufitiye ndacyarufite, sinkwitiranya n'igikorwa kibi ababyeyi bawe baba barakoreye abanjye. Banyarwandakazi muri kunyumva, namwe barundikazi muri kunyumva, twese ibihugu byacu byageze jenoside, ariko abakoze iyi ntambwe nk'iya Kizito Mihigo ntekereza ko atari benshi. Twababarira ku mitwe y'intoki, abo rero nibo batagatifu twifuza gukurikiza. Baba batagatifu batagira inzika n'inzigo, baba batagatifu badakurura izo nzigo zabo ku rubyaro rw'ababagiriye nabi. Aho iyo ntambwe niyo dushaka gutera, niyo mutagatifu Kizito yatwigishije uyu munsi muri iki gika tugezemo, kugira ngo nyine twitagatifuze. Iyo ni intuze ni ingingo imwe itwereka uko dushobora kwitagatifuza. Niba hari wakugiriye nawe agakora ikintu kibi nk'icyo, urumva nta kirenze ko umuntu yakwicira umubyeyi, gerageza gusenya urwo rukuta, umwegere, noneho muhumurize kandi umubabarire. Hari igika tuzageramo tukabona ko Kizito Mihigo yagiye kureba n'uwo papa wa Blandine. Aba bose bavuga muri iki gitabo ndabazi kuko nabaga ikibombana nabo. Abangaba bose ari kuvuga ndabazi amaso ku yandi, turaziranye, bari inshuti z'iwabo, bari inshuti zacu twese, twari abantu tubanye ikibeho, dusangira, dusengana mu kiliziya kimwe, tubana bya kivandimwe. Abahutu n'abatutsi babaga ikibeho icyo gihe mbere ya jenoside yakorewe abatutsi, twese twabaga turi nk'umuryango umwe. Birababaje rero kubona haragize bamwe bavamo bakicisha abandi. Ubwo urumva ni ya mayeri ya Satani nyine uko twabibonye. Icy'ingenzi Imana iduhamagarira nyine ni ukubabarira no kwitagatifuza, kandi ntushobora kuvuga ngo urashaka umutagatifu utarimo kubabarira, kuko Yezu Kristo ubwe yaduhaye ku musaraba urugero ababarira bishibe. Aravuga ati dawe bababarire kuko batazi icyo bakora. Ngizi imbabazi rero tugomba gutanga natwe. Niba yarabivuze ku musaraba nuko yagira ngo natwe tuzabyigane. Niba dushaka kumukurikira nyine tugomba kwiyemeza ko musaraba wo kubabarira umuntu wakugiriye nawe umureba imbere yawe, aho kumusumira ngo umunige cyangwa mukorere ibyafura mbi, ahubwo mubabarira ukabwira Imana uti mubabarire ko ntabwo azi ibyo akora. Ngizo rero imbabazi Kizito yaririmbye. Ngubwo bumwe n'ubwiyunge arimo kutwigisha uko tugenda dusoma iki gitabo. Ngiyi intambwe ashaka kuduteza kuko nawe ubwe yayiteye. Kandi nakomeje mbabwira nti nimuvuge ngo ibyo Kizito Mihigo yashoboye ntitwabishobora, kuko ni umwe muri twe, ni umuvandimwe wacu, twabanye ku misozi, twariganye, bandi twaramubyaye,
abandi turamurera, abandi turi ba nyina wabo, ba nyirasenge, turi ba se wabo, ba sekuru. Niba uyu mwana yarabishoboye akabishobozwa na Roho Mutagatifu, natwe dusabye twabihabwa, kugira ngo tubishobore, kugira ngo igihugu cyacu ndetse n'akarere kose n'isi yose tubisabire ubumwe n'ubwiyunge nyabwo mu bantu. Umunsi rero mwiza w'abatagatifu bose, umunsi wo gutekereza ingingo natwe dushyira mu buzima bwacu, kugira ngo tujye dutera intambwe buri munsi. Iki gitabo ntabwo twirirwa tusoma igika ku gika turimo tuta igihe, oya. Ntabwo ari uguta igihe cyangwa ngo twabuze imikoro, oya rwose, ibyo nyine ntimutekereze. Icyo nshaka ko mutekereza tugafatanya muri uru rugendo, ni uko buri wese muri twe avuga ati ese ko Mutagatifu Kizito Mihigo agenda atubwira icyo yakoraga mu gitabo cye, twe tugeze he? Mugire ibintu mushyira hariya goals, ni goals, intego. Mushyire intego hari imbere yanyu, mujye muvuga muti yewe se noneho nzabigeraho nicaye ncecetse mbyihoreye, oya. Shyira intego hari, uvuga uti nanjye cyakoze ibi, ko nanjye hari ibintu nshobora kumwiganiraho, nzajya nanjye nkora ibi mwigana. Ese ko atavanguraga amoko, aho njye sinkomeza kuyavangura iby'ubushingukemo. Ese ko yashaka ubumwe n'ubwiyunge akababera n'abisha ababyeyi be, yewe nabishobora nimba n'umucikacumu nkawe? Nusanga atari byo nawe umwigane. Ese ko atavanguraga amoko nkaba nanga abatutsi, kuko nanjye wenda abisha ababyeyi banjye mbikomeze cyangwa mbireke kubanga? N'ibyo ntabwo Kizito yadusigiye igitabo ngo kugira ngo tujye tuzanga muri YouTube twidoge tuvuge ibintu, oya. Yabiduhaye kugira ngo tubishyire mu bikorwa byacu, aho yageze natwe tuzahagere. Icyo nicyo mbifuriza, nicyo mbifuzaho. Nakarindwi uyu munsi w'abatagatifu bose, twibaze natwe urugendo rwo kwitagatifuza aho turugeze. Niba utaratangira warakererewe, start now. Tangira aka kanya, ushyire intego zawe hariya, utangire uvuga uti ngomba kujya nkora iki ngiki buri munsi, numve misa buri munsi muri consécration sabezi, ibi ngibi nkurikira izo nyigisho za Mutagatifu Kizito Mihigo, ibyo yakoze njye nisuzuma ndeba aho nabigeze, nanjye aho mbigeze mbyifuza cyangwa mbikora. Nuko buhoro buhoro nirwo rugendo. Dukomeze agakoni k'urugendo ko kwitagatifuza, ni amasengesho buri munsi no kwihugura nyine mu bitabo by'abatagatifu nk'iki cya Kizito Mihigo, n'ibindi tuzabasomera. Wenda niturangiza icya Kizito Mihigo tuzafata ikindi wenda cya Sainte Teresa de l'Enfant, kuko yamukundaga cyane, cyangwa dufate n'ibindi. Bya byose tuzahora muri ibintu byo kwitagatifuza, nta bindi, twongeraho n'ibindi bikorwa byo ku isi nyine bisanzwe, ko ntitwahora mu byo kuvuga gusenga gusa tudakora n'ibindi bikorwa bijyana no gusenga, kuko kwemera kudafite ibikorwa ntacyo kuba kumaze. Ariko focus yacu, intego ikomeye niyo kureba aho tugeze twitagatifuza. Niba utaratangira ugatangira, niba waratangiye ugakomerezaho, kandi igihe azamara kuba kanonize nawe bizadutera izindi mbaraga zirushijeho zo gukorera ingoma y'ijuru. Abatagatifu rero hari amadini abakerensa akavuga ko abakatolika twebwe ngo dusenga abantu, ibyo nyine mukabyiteho. Twemera Kiliziya Gatolika ni imwe kandi ikomoka ku ntumwa. Tuyemera uko twasigiwe na Yezu Kristo. Ntakagira ababakanga ngo murimo ngo murambaza abantu. Mujye mwabwo muti ibyo biratureba, mwe mukora ibyanyu, ibyo mwemera bibagirirweho. Uko Yezu Kristo mwibuke mu ivanjiri abantu bamusabaga ibitangaza, iyo bamugeragaho Yezu Kristo yarababwiraga ngo ibyo wemera bikugirirweho. None se we mu Kristo umuvandimwe, umunsi Yezu ageze iwawe agakoma ugakingura, noneho wamusaba nk'ikintu cyangwa utarana kimusaba, akavuga ati ibyo wemera bikugirirweho, ni ibiki wemera? Harahirwa rero abemera ibyiza bizima, kandi harahirwa abemera batabonye, kuko nyine ingoma y'ijuru izaba iyabo. Mukomeze rero dukomeze twiyambaza abatagatifu, abadukereza ko tubiyambaza tubihorere, bakora ibyabo natwe turi mu byacu, ntacyo bidutwaye. Ku munsi w'urubanza nugera tugasanga abatagatifu tutaragomba kubiyambaza, ntacyo tuzaba duhombye. But guess what? Ku munsi w'urubanza hagize umuntu ugenda agasanga ukuri nyakuri ari uku nguku,
warashaka kwiyambaza umutagatifu runaka, kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya, kwiyambaza abantu bose dufiteho amahirwe yo kwiyambaza bakatuvuganira, no kwisengera nawe ubwawe ukabwira Yezu Kristo ibyo ushaka. Izo ni inzira nyinshi cyane zidufunguriwe, ni amahirwe atabarika. Tekereza rero hagize ugenda yagera agasanga izo nzira ntiyazikoresheje, yari azifitiye uburenganzira, azarirayo ko ariko ati yo ntabwo nabimenye. Iyo mumenya ko umutagatifu yari kugira icyo amarira, nanjye nakumwiyamaza. Iyo menya ko Bikira Mariya yamwiyambaje hari ikintu yankorera abandi batamuzi badakorerwa, nanjye mba narabikoze. Urumva azaba agize icyo ahomba. Ariko wowe nugerayo ugasanga waramwiyambaje, warabiyambaje bitari ngombwa, ntacyo uzabuhomba, nta n'uzabiguhanira. Nuko rero dukomezere ku mahame ya Kiliziya yacu kuko turayemera kandi tugomba no kwishyigikira mu mahame yayo yose nk'uko iyadutoza. Bikaba rero bijyana no mu byahishuwe ku byerekeye abatagatifu, no mu byahishuwe muzi ko byeretswe Yohani intumwa, ya ntumwa yari ntoya mu zindi ntumwa zose, intumwa Yezu yakundaga kurenza izindi. Yohani rero mutagatifu ari mu kirwa cya Baltimore, sinibuka ikirwa ko cyitwa ariko numva ko kivuga, yagize iyerekwa ridasanzwe, ari ryo ryavuyemo iki gitabo banditse muri Bibiliya byahishuwe. Benshi ntabwo dukunda kubyumva kuko byanditse mu magambo ahanitse kandi akomeye, ariko ababisobanukiwemo bagenda badusobanura, batuvunguriraho gake icyo bisobanura. Ntabwo rero nirwo mbibasobanurira kuko byahishuwe sinkunda no kubisomamo cyane ko numva birenze imyumvire yanjye, ariko mbifata uko Yohani yabihawe. Aho ndashaka kubasangiza uyu munsi naho avuga ko ku batagatifu bose, kuko uyu munsi ari umunsi w'abatagatifu bose. Bamwe batubwira yuko ngo batabaho, ngo tutagombye no kubiyambaza. Nagira ngo mbumvishe ko bariho, barahariye. Yohani nawe yarabyeretswe, yarabihishuriwe, noneho agira n'ikintu abivugaho kuko abatagatifu bose bari imbere y'urutambiro rw'Imana ishobora byose. Ubwo rero biri mu byahishuwe ku mutwe wa 8 umurongo wa 3, naho Yohana agira ati ikashe ya 7 n'icyotezo cya zahabu. Umurongo wa 3 aravuga ati undi mumarayika araza ahagarara iruhande rw'urutambiro afite icyotezo cya zahabu, maze ahabwa imibavu myinshi kugira ngo ayiture hamwe n'amasengesho y'abatagatifu bose ku rutambiro rwa zahabu ruri imbere y'intebe y'ubwami. Umva ari imbere y'intebe y'ubwami hari urutambiro rwa zahabu, kandi rugaturwamo amasengesho y'abatagatifu bose. Nuko umwotsi w'imibavu wacumbekeraga ku kiganza cy'uwo mumarayika azamuka imbere y'Imana, hamwe n'amasengesho y'abatagatifu bose. Uwo mwotsi wacumbekaga n'umwotsi hamwe n'amasengesho y'abatagatifu bose imbere y'urutambiro rw'Imana ishobora byose. Umva ko abatagatifu bakomeye, bafite umwanya ukomeye mu bwami bw'ijuru, kandi ko amasengesho yabo acumbeka nk'umwotsi. Mbese ubwo ndahita nimagina wa mubavu padiri atamiriza kuri alitari iyo turi mu gitambo cy'Ukarisitiya. Bivuga ko nyine amasengesho yacu yifatanya n'amasengesho y'abatagatifu yose, nuko bikaba umubavu uzamuka kuri alitari, ucumbeka uzamuka ujya ku Mana yacu. Nuko niyo image mbibonamo ubu ngubu. Ubwo rero mumenye ko abatagatifu barahari, kandi ubutagatifu buraharanirwa, kandi hari abatubeshya ngo igihe yazapfa ngo twaratagatifujwe, ngo byararanye, ngo ntacyo dukeneye gukora. Murage nimumeho niba ari uko mubitekereza. Nibyo igihe urutambiro umwenda wo mwihekaru ngo utabukamo kabiri amaze guca ku musaraba, benshi bavuga yuko nyine twakinguriwe ijuru. Nibyo twarayikinguriwe, ariko tugomba kurikorera.
abazashyira inyigisho za Yezu Kristo mu bikorwa, nari nkivuga ko abazaba barakurikije amategeko y'Uwiteka nibo bazaba barakoreye ijuru, nibo bazahembwa. Bivuga ko rero ijuru ntabwo wakwicara hasi ngo uvuge ngo uzaribona utarikoreye. Ubutagatifu ntabwo uzabugeraho utabuharaniye, utabwifuje, utabusengeye, utabukoreye. Nicyo nashaka kubabwira. Niyo nyigisho ikomeye, kandi ndeka nsoze mbifuriza gukomeza kugira umunsi mwiza w'abatagatifu bose, kandi mukomeze mwiyambaze abatagatifu banyu, mwiyambaze umubyeyi Bikira Mariya, musenga Imana kandi mukurikiza amategeko ya Kiliziya nk'uko twayahawe n'ay'Imana. Ibyo byose ni inzego zitwuriza zitugeza ku Mana yacu. Mukomeze rero mugire icyumweru cyiza, aho bwije mugire ijoro rihire, aho bwakeye umunsi mwiza muhire, kandi mwese mbifurije umunsi mwiza w'abatagatifu bose, ibyishimo bisesuye bisakare no mu miryango yanyu yose. Murakoze cyane rero, ndabakunda. Ndi Christina Mukama.